Les cailloux, toi, tu as si mis les côtes, quoi. Tu as dit de mon tiganoti, Zamboli, Mana, tu connais la cause de Mana, tu connais la bishop Gérard, à Cavalier, on dit, eh, mon beau baptiste. Mon baptiste. Non, on dit, mon baptiste. Mon baptiste. Et comme il y a un canacolero, il vit, il y a un baï, nous, on gonero, vous lui dites, Satan. N'abambari ba satani n'abakozi ba satani babantu bambaye umubiri babana b'Imana abana Imana yaremye babambari ba satani begera Gerard bakegera Pasteur Yongwe bakegera Pasteur bakegera umukozi w'Imana Claude kuko ari we ari yo fruit ari yo mbuto rubuto rufite abantu arugo rubuto rushaka gushukwa akwari yamara kufatisha akabafatije n'ababa ki n'aba Kristo. Uvuga ngo ubu Kristo gushora umuntu wese ashaka kuba umukristo. Ariko kugira ngo ugire bwa bushobozi ya puissance zambaraga zemera ko Imana yakubwiye ni muri wowe wumva uti nge ndabwira Gerard nukomeza iriya nzira uzagwa. Nukomeza iriya nzira bazagutema. Nukomeza iriya nzira n'impa mu Imana urataka. Ukabyiyumvamo. Ntabwo Imana ivuga nawe. Dans l'esprit. Imana rero wasabye niguhe ubushobozi n'ububasha muri wowe bwo kugira ngo ubimburire Gerard mu bwiti ari ari. Ntabwo wumvizwe. Ijwi ntaryo. Ntaryo. Ikayo twantu bashimire ko twageze mu kiganiro cy'ijambo ry'Imana turi kumwe n'abakozi b'Imana turi kumwe na Bishop Gerard akaba ari wambyaye mu bubatizo mu rubatizo ni wako byaye mu bubatizo mu rubatizo ibyo bigaragara ko rero ibintu byabaye iki byabaye wane urareba ko nonanga mu kiganiro tumaze kubona na Bishop Gerard nawe Bishop Gerard ari kumwe na n'umushumba w'Imana Claude nawe wabajije byinshi ariko njyewe ndi buze kugerageza musubirize mu kiganiro turi kumwe na Bishop Gerard urakoze rero nikahita ngo njodi alias Kanyombya mwatumvise na Bishop Gerard ku mateleviziyo menshi mutumva ku maradiyo menshi tugenda twamamaza ijambo ry'Imana rero muzajya mwibeshya ngo kahita ngo njodi ngo nibi njyewe ndi umukozi w'Imana ariko simbihishamo kuko Imana niyo ifashije kugira ngo ngere muri aya magingo twihishamo kanyo reka tubivuge mu buryo bwiza uyu ni papa wawe tuvuga ya ko binyuranye bishop batize burya abari papa wawe abari papa wawe muri batisimu niko abari batisimu umugabo ari kare ni muri batisimu uravuze ngo yakubyaye ngo mu batisimu bishop ya murakoze nkuko kayita nkore bivuze na nijye wamubatije we n'umudamu we mu mazi menshi basengeraga mu itorero ryacu rya Rehoboth Pentecoste baraza bakira agakiza nk'abandi bose ndetse ntago yarageze ku rwego rwa evangeliste yavuga yabwirizaga ubutumwa yigeze kuyobora igiterane nge ndo umwigisha wacyo nge ndi yave na nundi ndashije na nigisha abaturage kugeza igihe corona tuyikubitiye inshuro mbona ambasaderi wa corona Kanyombya ariko akakiza Kanyombya ntago kakomeje yaraguye ntabwo ariko giye mbifata ntabwo ariko mbifata kuko yaraje arakizwa tumwigisha umubatizo yiga inyigisho nk'abandi mbona bibiliya ndayifite mu mbere y'igitangaza turamubatiza arigishwa umukristo mwiza agera ku rwego rwo kuyobora amateraniro mu rusengero akitabira gahunda z'itorero ntabwo nzi impamvu ya umunyamakuru abajije ngo yaraguye niki giherwaho kugira ngo umuntu yitwe ko yaguye ntibi kibwe gusa ntabwo urabona ataraguye ntabwo wabonye nigandagura hasi na ufite umusaraba nigandagura hasi niki gihe byose ibyo ngibyo ni nka bya bindi mwabazaga twabonye mu makuru mubaza umushumba wacu Claude umubaza ngo amagambo yavuze ngo avuga mu masengesho asenga avuga abantu afata ryabuye ne niko bimeze il faut se défendre na Yesu ari defense nkuko tuvuga ko yasanze abantu bacuruza inuma bagira ibicyarwa ati ibintu by'ubushenzi mukuru hano muziko ya yeni zuma akafukuza bito ya bitere bipasse he nawe rero ya defense iki umwuka mubi
w'abantu urwikekwe burya rero nta gukundwa na bose nk'ubu ngiye nkundwa n'abantu muri America nkundwa mu France hano muri Afrika ariko ntabwo ari bose bankunda hari bavuga ngo kanyombya n'umusazi kandi nkarya kandi nka umustari kanyombya yakusa amenyo nta amenyo ngusabye ariko rero nuko bakunda gukundwa na bose ariko rero twagwiye kubera iki kubera corona yateyemo inzego zose z'amatorero ziragwa ariko nawe urumva kubyemeye ko waguye bitakiri nkambere none se ubu hari ahantu haguye itorero inzu y'Imana twari dufite twari bubatse iragwa igwa kubera iki twaratandukanye ababiba amatage bamwe bajya hirya natwe tujya hino tusa nkaho dutandukanye na ariko turacyafite iki inzu y'Imana iracyari mu mutima wacu inzu y'Imana twubatse mu mutima wacu iracyaturimo none se kuva ko inzu y'Imana yaguye Imana yaguye Imana kandi inzu y'Imana yaguye iboneka imibiri yanyu ni isengero z'umwuka wera kanyonga cyane mwimubaza byinshi mutaza gutuma nako murabi nabitubaza ariko turabisubiza kuvuga kwe impamvu avuze ngo inzu y'Imana yaraguye mbo mbere yuko covid izahaje hadutse gahunda ya leta yo kureba insengero zikorera ahantu hatujuje ibisabwa mu byasabwaga twaje gusanga urusengero rwacu rwari Juaka aho bita kwa Karabona Alexandre urusengero rwari rwubatse ku mahako ahantu hari amazi hari igishanga biba ngombwa ko hasenywa sibyo haje gahunda ya kabiri ubwo twaje kwava tujya mu Gatenga gahunda ya kabiri yaje irebana n'ibyerekeranye n'ibyangombwa byasabwaga hasabaga ibyitwa soundproof kugira ngo amajwi adasohoka ntabwo wafata soundproof ngo uzishyire muri sale ikorerwamo ibindi bintu kuko yari sale y'urusengero dusengeramo ariko bakorerwamo n'amakwe ntibyashoboka mbo ubwo rero niko itorero ryahagaze niko kugwa kuri we hanyuma wowe ko wenda waba waragumyemo ukaguma umeze neza kanyombya ukabureka akaba ari wubiranduka gutya kanyombya je ntabwo nemera ko yabirandutse mu mutima wanjye harimo itorero harimo itorero buriya hari ibintu bitatu bizaba tugeze mu ijuru nukubonayo kanyombya buretse nyine ariko kanyombya ko yabaye igitangaza mwihorere buriya ni imana mu ijuru nitugerayo ibintu bizadutangaza mufite ubwoba ibintu bizadutangaza nitugera mu ijuru nukubona yabo twari tuzi kubura yabo twari tuzi ko bagakwiye kuba bariyo subiremo mu bizitangaza bizaba mu ijuru nukuburayo uwo waruzi ko yagakwiye kuba ariyo icyakabiri nukubonayo uwo wibwiraga ko atagakwiye kuba ahari ibyo nibyo bitangaza bibiri bizaba mu ijuru hari abantu benshi mubona bakora amakomedi hari igihe dufata agakiza tukagahuza n'imirimo yacu sibyo tukagahuza n'imirimo umuntu akora ya buri munsi kugira ngo abeho nk'ubu maze iminsi mbona hari abantu berekana uriya mukobwa ntuze uyu mukobwa ufite ijwi risaraye kuri televiziyo yitwa nde Anita Pendo bagaragaza ngo yagiye mu rusengero ukabona ni igitangaza igitangaza kirimo Anita Pendo ni nk'umunsi nge nzabona yuyu kandi ahubwo ari umubwiriza butumwa uyu ni umubwiriza butumwa nabonye abantu bari gukomanta kuri Anita Pendo barakamwerekana mu rusengero ari guhimbaza Imana abandi bakerekana uriya mama w'u Rwagasabo yitwa Scrovia nubundi ari ibitangaza muri kubatungaho kamera cyane mu rusengero aho kugira ngo muzitunge ku bandi ni igitangaza kwa Scrovia ari mu rusengero nyuma y'uko avuye mu rusengero ni umunyamakuru nyuma y'uko kanyombya avuye mu rusengero ni umukomedi ibyo byose rero ibyo umushumba avuze nibyo reka nkubwire kuba icyo ndicyo munyemera icyo ndicyo ni ukubera ijambo ry'Imana n'ubushobozi bw'Imana ubwo bushoboze mukura he mukura mu masengesho mukura muri cya gitabo yampaye ndagihorana reka mabwire irindi bana na mu gitondo nasenze navuye mu bami na gihana kubitaga wenda natubeshye reka mbwire reka nakubeshye n'impamvu y'Imana uyingiye kumukura amafaranga kubera amasengesho kuko icyo usaba icyo dusaba Imana ushobora kwisaba ibintu byose Imana ushobora kwisaba inyama ushobora kwisaba amafaranga abantu bavuga ngo Imana ntiwayisaba amafaranga none se dutunzwe n'amafaranga n'imirima ushobora kwisaba umurima ukayisaba ejo Imana rero yarabimpaye izo mbaraga rero mubona mfite nzikura mu masengesho kandi hari akandi kantu ushobora kwigisha gato katari kanshinga mumenye ko aba bana b'Imana aba bakozi b'Imana buri gihe aho bazaba bakorera baba bugarijwe n'iki n'imyuka mibi ya Satani kandi ni Satani nawe akunda iki iyo myuka ya Satani ikunda abana b'Imana ikunda aho bakorera kugira ngo ikore iki ishobore kubagusha ishobore gukora iki ishobore kubahenura kubadegrengola mu Gifaransa ni ukuvuga ngo rero buri gihe Satani n'abambari ba Satani n'abakozi ba Satani b'abantu bambaye umubiri b'abana b'Imana
abari imana yaremye babambari ba satani begera Gerard bakegera pasteur Yongwe bakegera pasteur bakegera umukozi w'Imana Claude kuko ari we ari yo fruit ari yo mbuto rubuto rufite abantu ari rwo rubuto rushobora gushukwa akwari yamara kufatisha akabafatije n'ababaki n'abakristu ikijyanye n'ubuhanuzi n'ubuhanuzi kuvuga ngo umuntu ngo araje kukureba arambwiye ati jyewe Imana yakumbwiyeho ibi mwese muragisubiza ibyo bintu ubundi jye mu buzima busanzwe ngiye ku giti cyanjye ntabwo mbyizera pe kuvuga ngo Imana yakunyoherejeho hari ibintu yakubwiye uze kumbwira uwo ni njyewe ariko simvuze ngo abantu ntibabyizere ibyo bintu twabikoze komedire nkorere connaissance na esprit saint nuvuga ngo ubukristo bushobora umuntu wese ashaka kuba umukristo ariko kugira ngo ugire bwa bushobozi ya puissance za mbaraga zemera ko Imana yakubwiye ni muri wowe wumva uti njye ndabwira Gerard nukomeza iriya nzira uzagwa nukomeza iriya nzira bazagutema nukomeza iriya nzira n'impamo y'Imana urataka ukabyiyumvamo ntabwo Imana ivugana nawe dans l'esprit Imana rero wasabye niguhe ubushobozi n'ububasha muri wowe bwo kugira ngo ubimburire Gerard umubwire uti hariya rero ntabwo wumvizwe ijwi ntaryo n'imbaraga z'Imana ntibyabindumva ngo bavuze umwuka umwuka ni umwuka w'imbaraga z'Imana kanyo waragoye reka tuvire pasteur ntabwo yaguye kandi hagwa ugenda ugenda ni ugwa ukora ni ukose hanyuma icyo nagira ngo mvuge aravuze ngo ntabwo yemera umunyamakuru avuze ko atemera ubuhanuzi se wemera ubupfumu bwo ubupfumu nabwo simbwemera ibyo ngibyo ubundi umuntu ubyemera ni umuntu ubibamo birangoye kugusubiza gerageza usubize ariko icyo nagira ngo ngusobanurire tuba mu bapfumu no mu mana we ni ukuvuga ngo iyo udakorera Imana ukorera Satani sibyo ibi ni bibiri ntabwo hagati ntabwo habaho ni ukuvuga ngo iyaba atemera ubuhanuzi akaba yemera ubupfumu none se kutemera Imana no kutemera ubuhanuzi bihuriye ahantu bihuriye njye ndi kuvuga bya bintu byo kuza kanyo umuntu ashaka kukubwira ejo mu gitondo wowe uraba wapfuye nabibonye ibyo bintu wa mugenzi ute kugira ngo tubihuze wabigenza ute wabyitwara mu nte noneho aho igihe azambwira ati nzapfa ejo nawe aba azapfa ariko ngomba gukora iki ngomba gutangira kwemera Imana ngapfukama nkayisaba nkayisenga nkayibwira ati Mana ibi bintu wavuze anyaturijeho Mana niba ari byo uze kunyakira neza ubundi wemera Bibiliya wowe wemera Bibiliya mbona nimba wemera Bibiliya rero Bibiliya iravuga ngo umugabo witwa Yesayi yararwaye ararwara Hezekiya yararwaye agera igihe cyo gupfa ageze igihe cyo gupfa Imana imutuma witwa Yesayi aragenda aramubwira ngo uraga ibyawe kuko ugiye gupfa wabyumvise Hezekiya ararira urumva yatumweho umuntu araza aramuhanurira nimba wemera Bibiliya rero n'ubuhanuzi urabwemera kuko biriya yose n'ubuhanuzi aramubwira ati Imana irambwiye ngo uraga ibyawe kuko ugiye gupfa Hezekiya ngarahindukira asenga yerekeye ivure atakambira Imana ya Isirayeli arayibwira ati Uwiteka Imana ya Isirayeli asenze Imana Imana imwongera iminsi cumi n'itanu imyaka cumi n'itanu ku myaka yo kubaho kwe so nimba rero wemera Bibiliya nasanze ikibazo bambajije bamaze kukisubiza kuko biriya yose n'ubuhanuzi Imana rero ntabwo ituma abantu ubundi ntabwo Imana kuba igutumyeho umuhanuzi umuhanuzi abereye wo kuza kugutera ubwoba no Imana iberaho igituma idutumaho abahanuzi cyangwa abahanuzi babaho ni ukutubwira imigambi Imana idufiteho cyangwa Satani adufiteho wabyumvise kuko ntabwo Imana yifuza ko abantu bapfa ariko Satani atwifuriza ibibi sibyo Satani yifuza ko usenya urugo ashobora kuza ka umuhanuzi akambwira ati usenga cyane kuko mbonye Satani agusenyera urugo none Imana ibiguhumuye amaso kugira ngo uve mu byo wari urimo ukanguke vuga ati ibyo birahari upfuka musenge ubundi Imana idutumaho kugira ngo yatumaga abantu kugira ngo ibakosore ibagire inama ibereke ibyenda kubaho birikumvikana none ubu babe kuko ubundi Imana ikubwiye ikintu ugasenga habaho ibintu bibiri habaho yego na oya Imana ishobora gusenga ikagikuraho cyangwa ntigikureho ibyo irabyemera ariko gusengera ikibazo mfite kikavaho cyangwa ntikiveho kugira ngo kugeza ubu ube waravuye muri Prime TV ukaba ugikora ku giti cyawe nawe ukorana na mugenzi wawe ukaba umaze kumera ukundi kuruta uko wari umeze muri Prime TV nuko Imana yagushyize amaboko niyo amasengesho yawe ni umutima wawe wazenze uti Imana fasha kugira ngo
iyi channel yanjye Five Guys TV izatera imbere aho kurenza Prime TV urabyemera kuki ubuhanuzi utabukunda ndabyemera impamvu kubera ko bisa nkaho byeze ubundi narakigusubiza ndabanza nkubaze mu pasteli wese abanahanura oya reka nkubwire musubirize nabwo ndakubwiye ko tujya kureba pastora abapasteri harimo abakristo harimo n'abayisilamu tuvuge harimo abayisilamu basenga ibintu byerekeye n'imana biri mu kuri ariko abawe abasilamu b'inzaduka bagiye kukubera ubugari nino n'amasupu n'imiceri nino na pirawu natwe rero dufite pastora ishobora kuba harimo inzaduka ako ngako niko nashakaga mubitaniye na pastor Theo Ruguraha umuvandimwe wengira ngo aracyara niba ataragendeta mbwira ati ugiye kugura imodoka ejo bundi uri rero umupasiteri uwo ari we wese usanga iyo muhuye ahita avuga ati gutya na gutya niba akubwiye gutya uvuga haleluya emera imana emera ijambo rye ibyo avuze bimbeho ibyo ajya aturiyeho mana bimbeho niba ari inzaduka abeshya mana ibyo ni ibye ariko icyo nashaka kuvuga mu bice by'abapasiteri hariho abigisha bigisha ijambo ry'imana impano ziratandukanye hari impano y'ijambo kumenya gusobanura ijambo impano yo kubwiriza impano y'ubuhanuzi impano yo kurondora sibyo rero izi mpano zose zikorera mu itorero kandi zikorera ku bakozi b'imana ariko ntabwo ari ngombwa ngo ubaye umupasiteri wese ahinduke umuhanuzi urugero naguha amaze iminsi sindamubona hanura hari umusaza tuzi twese Antoine Rutayisire ni umwigisha mwiza sibyo yabaho impano yo kwigisha njye ndabivuze ijana ku ijana pasiteri impano yo kwiguhanura rero nawe uramwemera kanyo ndamwemera nk'uko umuhanuzi ashobora kuba hari umuhanuzi ariko atari pasiteri yego ahubwo umuhanuzi ashobora kuba hari umuhanuzi atari pasiteri icyo ndi kuvuga ni ukubivangavanga ugasanga umuntu ameze nk'aho wayanga bikora byose ntabwo ariko ntekereza ko ariko rero umenye ikintu kimwe hari n'abantu biyita abapasiteri akaza yasenga rimwe kanyombya ngo ndi pasiteri ugasanga agiye ariyambitse iby'abapasiteri ibyo byose ni ukubinzaduka kuko nta bubasha ubifitiye kandi nta n'amaboko bakurambuye bavuga ati uyu muntu turamwemera ni pasiteri ku ijambo ry'ukuri twagira ngo tuvuge rona hari igihe abantu baba bari gusenga mu byumba bagatangira ari abakozi bayobora icyumba umuntu mu minsi mikeya abakristo bagatangira kumwita pasiteri akaba abaye pasiteri nk'uko uyu mukozi w'imana turi kumwe uyu kubinenga niko kubizamura nkubwire na perezida wa repubulika yavuze ngo nyikunuka cyagiye ajya mu buraya ngo kunuka kunkorera ibi n'ibi yasanze yaravuze ati njye niba ushaka muntu uke ntacyo muntu wayo ndakomeza mbe perezida wa repubulika ndakomeza ntege iki gihugu ndakomeza nababwirize mwumve ariko mwange kubyumva ariko niyo kuvuga ngo urasetse biseke guseka niko kubizamura icyo yaravuze muri iki gihe kubera aho isi iri kwerekeza abantu benshi basa n'abashakira amaramuko mu byerekeranye n'umurimo w'imana ariko umurimo w'imana ufite uburyo umuntu awinjiramo ntabwo ari ibintu byuka mu gitondo ngo wiyite sibyo ntabwo ari ibintu umuntu avuga ngo yiyite yiyitirire ushobora kubyiyita ariko ntibifate sibyo ari nayo mpamvu amakosa menshi agaragara muri uyu murimo n'ibyo abantu bagenda biyitirira ariko nk'uko yari abivuze ni igikorwa kugira ngo ube umushumba ni igikorwa gitegurwa ukagira umushumba wakwimitse nkagusukaho ya mavuta nk'uko n'imikiwa y'ububishopu nanjye nkagira abandi ba bishopu nimika muri iki gihugu rero dufite benshi bakora uyu murimo batarawerejwe ese ahubwo umupasiteri aravumana ntabwo mbyemera kuvuga kuvumana uretse ngo umupasiteri arakuvuma uvumwa n'ibikorwa byawe n'imana ikamuha ububasha bwo kuvuga ati mana uyu muntu ibikorwa bye byigize uruhande bitanduza abana b'imana ariko kuvumana bibiri iravuga ngo ninde wavuma uwo imana itavumye ntabwo imana yaduhamagariye kuvuma abantu imana yaduhamagariye kuba abahesha b'umugisha ariko umuvumo urawemera kubaho na kera byahozeho ababyeyi baravumaga umuvumo ubaho urumva ariko icyo nemera nimba uri umukozi w'imana twahamagariwe guhesha abantu umugisha sibyo kuko biravuga ngo umwanzi wawe nasonze umugaburire nagira inyota umuha amazi yo kunywa rero izindi ibindi biza biterwa na kamere muntu umuvumura uriho ariko se wenda bishop na kanyombya reka wenda mbabaze kano kabazo mwabonye ikiganiro pasiteri Claude ari mu butayu ari gusengera abantu twarakibonye biriya byaba bimeze nk'umuvumo ariko kubavuma ntabwo ari ukubavuma
ahubwo vuga uti nukwigizayo imyuka yabo mibi bashaka gukora iki kumwangiriza bamwangisha abantu kushaka kumwangisha abantu we niki iriko umuntu aje ashaka kujya n'inkuru inkuru mbarira ndombi akakwangiza abantu akangiza abantu abantu boroshye cyane abantu bafite umutima woroshye bafite ubwonko bworoshye ukagenda ukanyangiza kandi nge ndi pasteur mbo ikindi ya komeza ngenge kubwira ku muvumo baho nabaye mu kazi kenshi ya cyatse nakakubwira nabaye mu kazi ka gisirikare tugakora byinshi tugakora bitandukanye hakaba abantu bivumye bashatse umuvumo ukabona umuntu agiye mu kiriziya aho kugira ngo afate ibindi agafata za sakristiya akazimenagura akazinyweramo mu mwanya akazamuka kuri altare akanya ntabwo yarengaga umutaru ntabwo yarengaga isasu baramurasa namukubwira n'izina imirimo mibi dutera aho kugira ngo ufate umurimo wawe urajya kunya kuri altare ya padiri uzi ibyo yaragenze bite kugira ngo umwe ububasha bwo kugira ngo inzu y'imana bibaye gukora nabi biza mu buvumo uriya muntu wajyanye amabuye mu butameze nk'uhaneye ntabwo ariko bimeze ejo wundi umupasiteri arongorera indaya muri korona ayirongorera imbere y'itorero arongora baramufata batijya wimuvuna muheto byose birapfa imana iragutamaza ubundi umuvumo urafata ibibi umuntu akora nibyo bimubyarira umuvumo ya nuko bimeze iyo umuntu akuvumye muri we harimo kwera no gukiranuka ntabwo umuvumo wagufata ariko iyo umuntu akuvumye muri we harimo ibyaha harimo ubugome inabi wa muvumo uragufata burabije wabibonye gute riyasengesho mbo riyasengesho icyambere yari yababaye yari yababaye kandi twese turi abantu bababara ahita ava mu mubiri ahita mu mwuka reka tugendane neza muri gushaka kunyaga iserera cyane ngo ngire ibyo ndebe kugira ngo noneho tumukondane nawe amukondane yari yarababaye ariko mu kubabara kwe urumva abyegera aninjiramo urankurikirana anajya mu ruhande rwiza kuko byarashobokaga kajya ku rugo rw'uriya mupasiteri agatera amabuye byashobokaga ko ashaka abapolisi bakajyayo ariko kuba yaragiye mu mazi akajya kuri uriya musozi ni ikimenyetso cyo kubaha imana muri we uburyo bwose yaba yarabikoze masenga butandukanye n'ubundi buryo yari gukoresha kandi bwari kuba bubi kuri uriya muryango kuko bwari buhari rero nimba umuntu ababaye umutima uravuga ngo murimbye yaravuze ngo umutima uriranuze kwa yesu amakuba yawe yamubwire nibwo buryo yabonye bwo kubwira amakuba ye yesu ariko ubwo buryo ashobora kubukoresha wowe ntibukubere bwiza kuko turi abantu bafite amakarakteri atandukanye n'imyumvire itandukanye ubwo buryo yabukoresha wowe ntibugushimishe ariko kuri we nibwo buryo yakoresheje kandi kugira ngo akire mu mutima we kandi kugira ngo n'imana imufashe koko abo bantu bakura amagambo ku buzima bwe siko bimeze rero uburyo nge nakoresha nsenga nagiye gusenga Uganda Prayer Mountain hari abasenga bavuza akaruru hari abasenga bamoka sibyo hari abasenga burira ibiti hari abasenga bafite inkoni bakubita hasi ariko ibyo byose bakora nibyo bari gukora bakoresha urumva basenga kandi mu buryo bwo kugira ngo nibwo buryo wowe uba wahisemo hamwe n'umwuka ukurimo bwo gusenga hari abasenga baryamye bavuza akaruru hari abasonga bibirandura ngo bari gutanga icya cumi cy'imbavu uburyo bwo gusenga ni bwinshi ni bwinshi ariko hagati aho ngaho nongere ngarukire Pastor Claude umukozi w'imana igihe bavuga ngo yagiye gusengera Kanyarira yagiye gusengera mu mazi yasengeye abantu ngo iyo myuka yabo itegera abana b'imana bakristo nangwa itamwegera nangwa bitagira impact kuri we ibyo bintu ndabyemeza none se baratubwira ati sengera imana danze ndandura silansiye sengera imana ahantu umusasira imana ni nako tubaka amazu abasengera imana kugira ngo tubone ahantu tuyisengera ni ukuvuga ngo wowe ushaka kujya gusengera muri toilette impossible imana ntabwo yemera ibyo bintu ni ukuvuga ngo nicyo gituma we imana ibereho hose icyarimwe no muri toilette wajya wasengera muri toilette birimo jamais harimo uwo madini jamais imana ntabwo ishaka kwisengera ahantu habi imana ibishakira heza ibisasira heza ibyo ngibyo byari bikubiza ukuri ariko kuvuga ngo yagiye gusengera Kanyarira ngo yashatse kugira ngo afate ibuye kuki uvuga ngo toka satani ukabivumuka kucyukira amacyandwa amacyandwa afata satani ariko kubera ko amacyandwa ari ikintu ari action mbi ari ikimenyetso kibi uravuga ukavumasha satani toka satani kuko kandi wavuga toka satani ikagenda ejo bundi amapusi yateye iwanjye
bitushirije nijoro kandi abantu benshi menshi abaruzi menshi nabantu bafite imyuka mibi bagenda mu mapusi bagenda mu ipusi rya ibiniki madame arabuga toka satani kwa jina la Yesu byari byongiye kugaruka meruka cyagiye duse ya birahari ahubwo none dufite amapusi menshi n'ibyinshi ndaza mwongere mbyiruka arayatunze toka satani kwa jina la Yesu nakubwiye ipusi akukanyira ceceka kuki twakoresha ijambo ry'Imana Yesu tukakoresha umwana w'Imana ipusi gaceceka iyo nibyo byakwereka puissance ziri muri d'esprit et puissance de la prière puissance y'umuntu avugishije ijambo ry'Imana rikari ku rurimo toka kwa jina la Yesu puissance satani niba puissance mutu igaceceka iyo bintu umubwiye ko rero l'esprit du Seigneur imbaraga z'Imana ziba mu muntu iyo ushaka kuziyambura ziyambura washaka kuzambara ukazambara nje kwaza niba uzifite ariko reka mbyihorera hanyuma reka dukomoze gato ku kintu kijyanye n'ituro rero ituro turi vugaho gato nubwo yaba iminota 2 yonyine kanyo ituro rivugaho iki ituro rero icyo ndivugiraho nuko nubufatanye bwo kugira ngo mukore iki bya byiza by'Imana kugira ngo mukore niki mukore murava mushize muve hasi muzamure itorero ryiza by'Imana umuntu kama amafaranga yawe ntayaguha neza neza ntayaguha tugura iki tugura itafari yaraturaga tugura itafari yaraturaga cyane tugura itafari tugura umwenda wo gushyira hejuru y'ameza y'Imana altari tuvugure igitambaro kigaragara ewe tugure na parufe yes yo gushyira mu z'Imana rwose twemere ko inzu y'Imana ijya wibinyenzi tushaka kugura imbumo tukashyiramo tukanyangizamo byose bikorwa n'amafaranga ayo mafaranga rero tugafata tugakora iki tugatanga icyacumi ubundi pasteur akagura imodoka we kanyombye ugitega kamoto akagura imodoka mu mafaranga wa muhaye se aba yayegeranyije agende nabyo bishobotse kugubwire rero umukozi w'Imana kuko aba barusha power abarusha ubwenge power display abarusha imbaraga z'ubwenge akandi arabigisha ushaka kumugura imodoka aho kugira ngo atinde agafata ntabwo mushaka kuvuga ngo mwamugurimo none se kanyo uvuga iki ku bakozi b'Imana basenga bavuga mundi reka mazi nkubaze burize mazi nkubaze ubu uriya mwana narize akaba ari muri America wavuye ino ntabwo yaragiye kugura indege uriya ni muzi yambara ubusa ari ibintu naho ngaho ariko rero kubera ko yarafite imbaraga z'Imana nabaye na bakristo bamugura imodoka nziza vewiti narize twite mu cyurengo twaguze imodoka twayiguze nyine n'umushumba w'Imana araturuta ushuguriye si imodoka wabukosheje ariko no ya maturo n'umwagiye mu hanayo ahubwo n'izindi ubu ngo nari ngiye kuziga university nuko nazanye secondaire ubu ngo data yabarakiriho mpamugura imodoka nkamugura ipantaro nkamushyira igorora ibyo ni ibisanzwe ibyo ni ibisanzwe n'ubundi turabikora mu busanzwe umushumbane nk'umubyeyi wawe nibyo ari kugusobanura umushumbane nk'umubyeyi wawe nimba papa wabaye akiriho yamugurira imodoka ntiwanezezwa no kubona umubyeyi wagenda n'amaguru atega kamoto aza kukubwiriza ku itorero umushumba kumugurira imodoka ntabwo ari igitangaza abakuru tatu daboro kuki wowe ugurira si imodoka nyoko uzuka mugurira imodoka kwanza mugomba gusubiza amaso nyuma ukagurira si imodoka nuko ibyo yakoze ni byinshi nuko umuntu areba akabona bisa nkaho byaje mu business byarakabije ubu ngubu ntabwo na business ba mu maturo na business cyumba ugasanga barahurira ahantu mu cyumba musengeramo naho kebo kakaba karahari ko kuyashyira icyumba cyatorewemo kugira ngo mujye gusengeramo nkuko nzasengera mu nzu yanjye n'abakristo batarenze batanu azaba ari inzu y'Imana naho hakaza mituro ushobora no kumfasha mu gatura kugira ngo nkore iki shyira amadirishya ntabwo ari igitangaza ariko rero kuvuga ngo mugiye kuvuga ngo icyacumi ariko butanze angahe utanze inoti y'igihumbi cyangwa bitanu ubukoze ikintu cy'igitangaza kuruta pasiteri runaka uza akavuga ati ngewe ndafasha mushumba mugenzi wanjye ngewe ngiye gusanga gutanga ibihumbi ijana na 150 kugira ngo uyu mupasiteri azamuke ibihumbi bitanu byabaye igitangaza bituma utancumuza utuma ntungana uratongana kanyo ntabwo wansubiza abakozi b'Imana bavuga iki basenga bavuga mu ndimi twagiye tubona akenshi ibyo bintu udahuza reka nkubwire ibyo ngibyo byari muri komedi ni komedi uzambone nkora komedi nshaka no kubwira n'ubu ngubu nakubwiye ngo hari wapasiteri b'inzaduka sinkunda kubivuga noneho hari abantu bihaye kuvuga mu ndimi zitabarimo nk'uwo ntavuze ntabwo ngiye kumuvuga ngo ncumure ariko nshaka kuvuga amateka ye menshi ariko ntabwo ushaka kubivuga ariko ni n'umukobwa ariko rero ngiye kureba niba ari umugore niba mukobwa simbizi ariko ngiye kureba arigana abakozi b'Imana bafite ya puissance z'imbaraga zo kuvuga mu ndimi kandi kuvuga mu ndimi byabayeho mu Waheburuniya ntabwo ibyo ari igitangaza nabo bageze bavuga mu ndimi bavuze mu ndimi
bamwe ntibasobanukiwe niko kwa kundi pasa Claude yavuze hariho abantu batazasobanukirwa n'urimi rwa kinyarwanda wigisha ariko abandi babataza ikinyarwanda bagasobanukirwa ati ijambo rivuze gutya agasemura nyine bagasemura akaba basemuzi n'ukuvuga ngo rero kuvuga mu ndimi ni puissance itari ya bamwe atari ya bose kuko harabigana nk'ubu ngo harabo twasenganaga kwa amwe n'umuyobozi na Bishop Gerard ubu batangiye kwigira abapasiteri narabonye kandi mutaramu simbabuze batangiye kwigira abantu batari ubu ngubu pasiteri yongwe asenga ku mugaragaro wari wamusura kuri Yongwe TV agasenga ku mugaragaro wowe wajya kubeshya abana b'u Rwanda ukabeshya miliyoni z'abantu ukavuga ngo nyenda asengera kana karakira Yongwe kandi akamusengera ariko Yongwe abantu bareba televiziyo narabyiboneye n'amaso yanjye kandi nakoze yego kuki biya bintu nabikora abeshya ariko kuri televiziyo yongwe ndashaka kubaza kuko nabona muri abanyamakuru nanjye n'abamuri amakuru ariko ndashaka kubabaza wowe wajya ariko icyo cyacumi reka tugisobanure ntabwo ntabwo itorero rishobora kubaho ridafite finance yeah yes icyacumi bya byuma bizashya pasiteri urahakeneye gutega ariko icyacumi abacuranzi ari cy'ibyo bintu ni urugero ndi kuguha icyacumi ni uyabika nabyo bikora umurimo w'imana reka nkubwire ubwo ngubwo murashaka icyacumi bashaka gushyira hahandi ngo icyacumi ngo nicyo gikora bya byuma ni nabyo reka nkubwire icyacumi nicyo gikora umurimo w'imana apotre yongo yasengeye umuntu ari kure niba ari mu Bwongereza bari hehe niwe wenyine wibwirije kugira ngo akore iki ashimira Imana aravuga ati ndohereza apotre wongwe iki n'iki ndetse uravuga ko yakiriye akavuga ati imodoka yanjye yapfuye agakoresha ipine kugira ngo ajye gusengera Imana ngo gusengera abana b'Imana basangiye Rwamagana n'abasangiye uzavuga ko uwo muntu atatanze icyacumi nibuze nuko turi kuri kamera ubwo uzi ibihumbi bibiri bya Kanyombya Dusoze ndaguhe ndaguhe ajyane mu mayoga ndaguhe ajyane mu nda Ndiye kukunda abagore cyane. Bana kunambia bya. Hayo naguha bya. Kwa rero kuba ku isengero nge nayagu. Ariko yereko reka tubwiza abantu kuri Kanyombya n'umukozi w'Imana ari mu rusengero yarakoze. Kandi n'ubu ngubu anyita umubyeyi we mu mwuka iyo hari icyo nkeneye aragikora. Z'icyo mvuze ku buzima bwe. Kandi jewe ntekereza ko ibyo akora mu murimo we w'ubukomedie bitandukanye n'imbuto iri mu mutima we kandi n'Imana ni imana ubwo ubasha mu mutima we yani nayo muhabura abasha ugiye kugiburaya ugiye ngamenye ngo ninge buraya baragwa ngo burize ibyo bintu bye hanyuma cyerekeranye n'amaturo cyo amaturo ni meza yubaka isengero amaturo ni meza yubo yagura ubwami bw'Imana atuma abakozi b'Imana babaho ngo Paul yaravuze ngo timara kubabiya mu iby'umwuka namwe mutubiye mu iby'umubiri sibyo ibyo kuba byumva no kutabatabyumva nicyo gisobanuro cyabyo ntabwo Imana iza kuyatwara ngo tubwire abantu ngo Imana iza gutwara ibya cumi n'amaturo oya byubaka umurimo w'Imana kandi umurimo w'Imana ni twebwe sibyo bihera kuri twe tukubaka za nsengero tukazamura ubwami bw'Imana tugafashamo abantu tukagira abantu dufashamo kandi nabwo uri inzaduka ntabwo niwe umfasi uri inzaduka nta cyacumi cyane inzago nibyo ntumenye guhera iki ndabizi ntabwo wapfa kugitanga kwa nini ni padi ntabwo wapfa kugitanga maze ni cyacumi ntabwo gitanga cyacumi cy'imbavu tugana ku musozo ngo ngwiki tubwire ujye utanga cyacumi cy'imbavu nta mbavu mfite zo gutanga nuko nawe nabireba nkabona nta kuzimenagura ariko sha natanze amafaranga aze kunyaka Imana iguhe umugisha natanze radiyo yanjye ko nyifite ikayigurisha nkazana amafaranga yo kubaka itorero radiyo ukayigurisha ukazana icyacumi ariko yigeze gutanga kamera urusengero kugira ngo twishyure sare y'urusengero none ko nayitanze Hey, jese ni gitangaza. Reka dusoze. Ngubwire ni nk'iki bya bindi. Reka dusoze gute. Pastor Claude bamubwiye bari abantu. Bari iriya myuka mibi. Babo ngo Pastor Claude ngo yavuze ko yavuze ngo ntago abakindi bazajya mu ijuru. Urakira ugakena. Yes, ni ibintu bibiri. Ukabaho ugapfa. Ayo magambo ari muhe ari he mu ba ari urangiza abami. Ngo birahari. Ngo se. Hanyuma ako kantu karagucitse urabyuka ugasinzira nubwo nta ibintu byose ni kubita kote nubwo ngo rero ni gute bavuga ko mukeneye atazajya mu ijuru abakene nibo bazajya mu ijuru nyamara abatemera b'abakire nibo bazajya mu ijuru ubu nzakubona mu ijuru kanyo reka dusoze ikintu kigano cyacu dusabe Bishop asoze adusengera Imana Imana ibaho umugisha hanyuma ijuru ntabwo ari iry'abakene ijuru nta nubwo ari iry'abakire ijuru ni iry'abakijijwe ari ikintu mwumvise ijuru ntabwo ari iry'abakene si n'iry'abakire ijuru ni iry'abakijijwe umukene udakijijwe azarimbuka n'umukire udakijijwe azarimbuka umukene ukijijwe azajya mu ijuru
numukire ukijijwe azajya mwiju murakoze mana yo kwizerwa turagushimye tugushimye kubanye natwe muri iki kiganiro herekeza iki kiganiro cyumvikane neza mu matwi y'abacyumva kandi uhumugisha abagaragu bawe twari turi kumwe muri iki kiganiro umugisha akahita nkore komeze kumwagurira imbago mu bizakora umuhere mu mugisha ko kuri Imana itanga itishama ubuntu bwawe n'amahoro bitwaranire mu mitima yabera mu izina rya Yesu amen.